Ongera wibuke aho twahuriye muri resora umunsi mukuru wabonane icyo gihe wasangiraga n'ababyeyi bawe ngikubona narumiwe mukubisa amaso ubwiza bwawe uhebuje nk'ubwa malayika umwenyuye bafosete ku matama ewe mukobwa mwiza n'ukuri uri mwiza nifuzaga kuhindukira ukarebaho nicaye kugira ngo urebe uko natwawe nawe kubera ubwiza bwawe nashize icyambabaje nuko ababyeyi bawe n'agahenge baguhaye mwari mwiza cyane wamenye ute ko hari ugukunda birenze mwari mwiza cyane wamenye ute ko hari ugukunda birenze iyo umenye kiri ku mutima wanjye wakwandika kanimero kawe ku gapapuro ugate hasi ndaza kugatora se kuguhamagara umutima ubone gutuza kongeye gura mu muhanda he imodoka warutwaye yari yatobotse pine ukimara kumbona wamamagaye ngo nze gufashe wamenye ko ari njye wa wundi washakaga kuvugana nawe amahirwe yansekeye nawuriye maso ku maso n'umuntu mutima wanjye washakaga ndamukunze nawe arankunze mubajije akazina ke ambwira la rose kumbe bakuyita la rose n'ukuri uri la rose w'umutima wanjye iyo umenye ikiri ku mutima wanjye wakwandika kanimero kawe ku gapapuro ugate hasi ndaza kugatora se kuguhamagara umutima ubone gutuza urukundo rwanjye nawe rumaze gukura bigeza ugiye kunyerekana ku babyeyi bawe mukunzi wanjye Anyakiriye wambaza kazi nkora ndawasubiza ati ndumucuranzi mukunzi wanjye njyewe cye bicato ndumucuranzi loi de centre nawe n'umuhanzi ababyeyi baransubiza ati oya reka da umwana wacu ntiyashakana n'umuhanzi nibaza ese kuw'umucuranzi n'icyaha kwari uwo mugayimana yamaye hano ku isi